ufashe ibijumba byaje mu gitero cy'igikore. Igitero cy'igikore ni igitero cyariya mu Bugande, hariya hagana za Bufumbira, niho batabaye. Icyo gihe haba n'icyorezo mu ngabo z'u Rwanda, ariko batabarukana imigozi y'ibijumba, bisimbura umugozi wari warananiranye weraga ikijumba kimwe mu mwaka. Wajya mu imyumbati yaje nyuma ya Ruzagayura na Rudakangwa muri intambara ya kabiri y'isi yose. Ubwo ibirayi byo byaje muri za 25, imiceri yaje muri za 33, 35. Urumva noneho ukibaza utese aba bantu baryaga iki? N'umuzungu hageze yakubiswe n'inkuba, yaravuze ati ndasakiwe. Ni ukuvuga ko amagi n'inkoko byose babishyiraga umuzungu. Niho bavuga ko yazanaga kakada bakakita ngo ni igi rya gikoroni. Hari umuzungu w'umubirigi witwa Kabutura, yitwa Sandra ariko bakamwita Kabutura, yari administrateur. Ari harababwira ati nkunda umuco nyarwanda ku buryo nshaka kuzajya nanjye nivuga, ati muzampimbira ikivugo. Noneho imbaga yari iteraniye hose iraturika iraseka, bati baguhimbira ikivugo kandi urya imineke. Ni kuvuga ko urya imineke ntabwo ari umugabo. Noneho havamo umugabo umwe w'umunyarwenya aravuga ati nzaguhimbira ikivugo. Amuhimbira ikivugo wageranya n'ikimpimbi. Impimbi ni iry'imineke kayimara. Yakivuga bagaseka, bose bagaturika bagaseka, bati murebe warumira muneke. Twagira ngo twongere tubasuhuza abakurikiranye igihe.com na Igihe TV. Nkuko bisanzwe dusanzwe tubazanira abatumirwa batandukanye. Uyu munsi twabazaniye Honorable Senateri Benzi George, akaba ari umushakashatsi ku bijyanye n'amateka. Twagira ngo uyu munsi topic turaganiraho ni ijyanye n'imirire ariko mu muco nyarwanda. Ese abanyarwanda bo hambere baryaga bate? Ese ni izihe ndangagaciro dushobora kubigiraho uyu munsi? Twanye tuguha ikaze Honorable. Murakoze. Tuhita dutangira, abanyarwanda kera baryaga bate? Imirire yabo yari yifashe ite? Wenda kugira ngo umuntu asubize icyo kibazo, ushobora no kubanza ukagisasira, ukabanza ukibaza ibibazo byinshi ku bijyanye n'imico yindi, n'imico mpuzamahanga. Wenda umuco nyarwanda ukaza kuba by'umwihariko, ariko ubihuje n'amateka y'isi usanga ko abantu bose aho bava bakagera hari ikintu bahuriyeho. Icyo kintu cyo kurya, kunywa, kwambara, urebye ni iby'ibanze, ibikenerwa by'ibanze babihuriyeho. Ndetse n'ibiremwa bindi n'inyamaswa nabyo abantu tukahahuza. Ariko noneho wagenda ugiye mu mico, uko imico igenda nyuranye, ugenda usanga wenda hari ababiha agaciro kurusha abandi n'ababyitaho cyane. Ndetse ugasanga mu miganiro nta kindi baganira. Wenda duhereye nko ku muco w'abazungu, wenda ugiye ku mugabane w'Uburayi, usanga urugero bakunda gutanga wenda n'ubwo abarumani ba kera, kubera ko burya bagize imyaka myinshi yo gutegeka. Noneho ibyo bakuye mu Bagereki byose bagenda babikwiza mu Burayi, ku buryo usanga nk'ibintu bijyanye n'imirire barabihaga agaciro cyane. Wenda umuntu aguhaye n'ingero, iyo ufashe umuromani wifashije icyo gihe mu nzu ye, nk'uko harimo imyanya y'ibitanda cyangwa se aho baryama, bagiraga n'icyumba bita vomitorium, hakaba ariho abantu bajya kwidahira iyo babaga basuye umuherwe cyangwa se umuntu wifashije, bakarya bakagwa ivutu bakidaha bakongera. Urumva ko babihaga agaciro cyane. Ugasanga rero nk'abanyarwanda aho bo muri filozofi yabo rwose ku bijyanye no kurya ni nko kwikiza. Niba nyoye litiro 2 z'amata, niba nyoye litiro y'ikigage, niba n'ibyo byose by'ibikoma ibintu bisukika, usanga ari byo bimushishikaza kurusha kujya gukirana n'amagufa no gushyashyana urya ibikuniga. Ni ukuvuga mbega turaza kugenda tureba ko wenda niyo
agiye kurya ariherera agasa naho amazemo akanya gato akaba arangije. Umuntu ashobora kwibaza ngo ugendeye ku byo tubwiye abanyarwanda ukagira ngo ntibaryaga, kuvuga uti none se ibihingwa tubona noneho bari batunzwe n'iki? Ko umuntu abaho niba batarakundaga ibiryo bakundaga iki? Kurya barabikundaga. Ubwo nibyo twagiye tuvuga, kuko hari n'imvugo nyinshi bavuga ko nta mfura itarya, ariko ntabwo ntabwo babikora ku mugaragaro, wenda kubera impamvu twagiye tuvuga. Usanga nk'umubyeyi anezezwa no kubona umwana arya bikamuha ishema, ariko si kenshi umubyeyi anarya ku mugaragaro. Ashobora kurya mu muhezo akarangiza, ariko ntabwo uvuga ko badakunda kurya, barabikundaga. Nta mfura itarya, icyo ni ijambo rizwi. Uvuga n'ayo mata nubwo yari mu banyarwanda benshi, wenda abatunzi bashobora kuyasangira n'abakene, bakasomeza ibijumba, bakasomeza ibindi tuza kureba, ariko ntabwo wavuga ngo ntibakundaga kurya, barabikundaga. Ariko ukabona ibyo bintu tuvuge byo kubiteka, kuko urumva burya bijyana n'ibyangombwa by'ibanze, bijyana n'amafirigo, bijyana no kubiteka nyine, ukagira uburyo ubibika kugira ngo bidapfa. Noneho ariko kubera ko icyo gihe wenda tukiri muri icyo gihe cya mbere y'abakoloni, wavuga yuko nta kibazo cy'inkwi wenda cyabaga gihari, kubera ko ishyamba ryabaga rihari, bakaba bateka mu gitondo cyangwa se bateka saa sita, ku buryo mbega baticwa n'inzara, sibyo? Ariko rero ugasanga wenda nitujya muri ibyo waruvuze iby'ibanze baryaga, wenda tujye mu ibinyampeke. Ubwo tugiye mu ki? Tugiye mu bigori, mu masaka, mu buro. Ibyo ni iby'ibanze. Uzi ko n'ubu ngubu ibyo ari amasaka atanga umutsima, bakawusomeza ibindi. Ari ibigori wenda si cyane, ibigori ubu nibwo byaje, ariko uburo bwaranyobwaga bukagira inzoga, bukagira n'umutsima. Ni ukuvuga ko aho ngaho birahari. Wajya mu binyabijumba, ni ibihe? Ni amateke, ni ibijumba, ni imyumbati, ni ibi bita tubercule. Ni ukuvuga, ariko byose wanareba ugasanga uko byagiye byaduka mu Rwanda rwa kera, ibyinshi ntabwo, wenda hari byashobora kuza biriho mu buryo bwa kimeza, ariko ntabwo byabaga bisakaye cyane, ntabwo byari byinshi. Kuko tuvugiye ufashe ibijumba byaje mu gitero cy'igikore. Igitero cy'igikore ni igitero cyariya mu Bugande, hariya hagana za Bufumbira, niho batabaye. Icyo gihe haba n'icyorezo mu ngabo z'u Rwanda, ariko batabarukana imigozi y'ibijumba, bisimbura umugozi wari warananiranye, weraga ikijumba kimwe mu mwaka. Noneho iyi migozi yera ibijumba itabarukana n'ingabo, kuko Rwabugiri icyo gihe yatanze iteka, avuga yuko buri ngabo yose itabaruka ifite umugozi w'ikijumba. Noneho wajya mu imyumbati yaje nyuma ya Ruzagayura na Rudakangwa imishanana muri intambara ya kabiri y'isi yose. Ni imyumbati myinshi yaturutse muri Kongo, izanywe na Rekimansi. Nabwo nyine haje biriya by'akazi byo kujya bayitera, bakagira mu isambu, niho haje biriya bya shiku. Kuko abanyarwanda ntabwo bari bamenyereye. Urumva niba bavuze mbere ya gikoroni bahingaga kimeza, ariko ubu iyo urebye imihingire ni nka gahunda ya leta niyo ishyiraho abagoronome, igashyiraho gahunda ibizahingwa, ariko icyo gihe buri wese yahingaga uko abyumva. Akenshi ndetse imirimo y'amaboko ugasanga batayitabira cyane. Ubwo nabyo biri mu byatumye abakoloni babatoje, wenda babikoze nabi, ariko babatoje gukora, kugira akazi. Ubundi yashobora gukora akazi, yego akitunga, ariko ikintu cyo kwitabira imirimo y'amaboko
ntabwo cyari cyahama cyane. Noneho tugarutse rero ku mirire, ubwo ibirayi byo byaje muri za 25, imiceri yaje muri za 35. Urumva noneho ukibaza utese aba bantu baryaga iki. Rero tugarutseho usanga ikintu cyabakirije bya bindi bavuga yuko Imana itera inzara, itera amapfa, itera naho bahaha. Donc amata, ibishyimbo, icyo kintu baragikoze rwose kuko byonyine birimo intungamubiri zihagije. Ndetse rero noneho nujya kureba uraza gusanga yuko abantu ba kera nkuko wambajije utese wabikuye he, nukubisoma nyine mu buvanganzo nibwo umenya ibyo bakundaga, ibyo baryaga, ibyo ukamenya iyo baterana ubuse muri baryohe udasigaze bavuga abana barwabugiri, ibyo baryaga bacuranwa nibwo ubisoma nyine ukamenya ibyo baryaga. Niba bararyaga ibihaza sibyo, ukamenya ko ubwo byagiye mu by'imboga sibyo, imboga baraziryaga kuko babaga baranazibonaga badoye, kuko icyo gihe ibimera byari byinshi n'ibidukikije ku buryo ari isogi, ari nyabutongo, ari imboga rwatsi, byose zabaga zihari. Ngira ngo iyo bavuga nka ba Serugarukira-mfizi b'ibisambo bizwi, ibyo yaryaga akenshi barabivuga. Ubu ngubu byavuye muri nyemvugo bijya mu nyandiko ku buryo ushobora kumenya niba yaravuga ko yakundaga ibirunge, ibyo birunge byabaga ari byarunze iki, byabaga byarunze wenda izo mboga. Twabonye ko nitugera ku nyama nibwo uri bubone ko zari imboneka rimwe. Noneho mu kuba imboneka rimwe, ubwo wenda bakwibaza n'impamvu, ese kuki batabagaga imbyeyi? Ni ukuvuga babagaga ingumba, bakabaga imfizi, rimwe na rimwe n'ibuguma, inka y'ibuguma ni ukuvuga ishaje. Ariko aho bagiye bakagabana, noneho buri wese akagira icyo atahana. Ihene iribwa n'umugabo, nabwo akayirya ari uko ihenuye. Kuyihenura, ibyo bitaga kuyihenura, bavuga yuko ngo ari ukuyikuramo impumuro mbi. Ubwo turaza kugenda tureba nyine bya bindi byo kunena no kwinemfaguzwa. Ariko nujya ku magi ntibayakozwa. Inkoko n'amagi bigenewe imihango yo kuragura, ni ukuvuga ni amatungo ari sacré. Ni ukuvuga ntabwo bayakoraho. Intama barazinena, ibyazo urabizi, ingurube ntibazizi kubera ko ingurube zazanywe n'Ababiligi muri 25. Ariko nk'abegereye amashyamba nk'izi mihigo barahiga bakazibona, bakagira n'uburyo bagira imiranzi, izo bita imiranzi, mu buryo bwo kuzibika kugira ngo zidapfa. Noneho ugasanga nyine wakwibaza utese kuki hari, kuko urumva ihene umugore nawe ntabwo ayirya kuko ayiriye ngo amera ubwanwa. Noneho ugasanga icyo kintu n'umuzungu ahageze yakubiswe n'inkuba, yaravuze ati ndasakiwe. Ni ukuvuga ko amagi n'inkoko byose babishyiraga umuzungu. Niho bavuga ko yazanaga kakada bakakita ngo ni igi rya gikoroni, niryo bitaga befu koloniyale. Noneho ugasanga rero abo banyarwanda bacu basa n'abanena cyangwa se binemfaguzwa, ibyo byo bigomba guhinduka, kuko turaza kureba niba twageze mu mirire mibi cyangwa myiza, kuko ubu turacyari mu kibazo cyo kurya. Ariko nitujya mu kibazo cy'imirire nibwo uza kubona yuko tugomba kuva mu muco wa kera tukajya mu muco w'ubu. Noneho tugarutse rero kuri bya bindi, ubwo hari ibyo binyabijumba twabibonye uko byagiye biza, ibitoki byaje igihe cy'Abanyoro, ibishyimbo twavuga ko byari bigihari rwose kuko byaje kera, wenda bikajya bihindura
amoko. Amashaza yaje mu gitero cy'Ibutembo, aho ingabo zaragiye zitorongera mu ishyamba muri Kongo, ariko Ibutembo ni kure. Noneho baza kubura ibyo barya, bageze aho Abahundi bari basanga baryaga, bagiye kure ibyo baryaga basanga ni amashaza. Noneho amashaza baka uburenganzira Rwabugiri uko yarya, aravuga ati murarye nimugera mu Rwanda muzidahe. Noneho amashaza bagwa neza, batabarutse baratabarukana. Ni ukuvuga bya bitero tugenda tuvuga akenshi byatumaga bihindura n'imirire. Noneho kuko baravuga ngo akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. N'ibyo bitero byatumaga bagenda bunguka ibintu biza mu muco wa Kinyarwanda mu mirire. Ubwo rero tuvuye hari insina, hari ibijumba, hari imyumbati, ubu mbega n'imiceri, ubwo biraza nyuma. Ariko dukomeze, niyo ugiye muri mize i Nyanza barakwereka inzu y'umunyenzoga. Ni ukuvuga ko inzoga nazo bazihaga agaciro gakomeye cyane. Noneho bakerekana n'inzu y'uwabikaga amata y'ubwami wayakiraga. Biranegeranye, ariko ntabwo ubona wenda umunyagikari wabaga afite ibigega byo kubikamo ibihingwa runaka. Turaza kureba yuko wenda nyuma y'umwaduko w'abazungu ibyo byagiye bihinduka, kubera ko noneho bagiye babaho ikizungu, abana bagiye kwiga bagahindura uburyo bwo kurya, ndetse bikaba byanabateranya n'imiryango y'iwabo, kubera ko bashobora kuba batumvikana ku bintu bimwe na bimwe. Kuko urumva niba ugiye mu kizungu barakubwira ko utarisha intoki. Erega tuvuge, niyo urebye impamvu Abanyarwanda wenda batabikora ku mugaragaro, ni uko byaka ibikoresho by'ibanze bya ngombwa, noneho wenda ugasanga kubishyashyanamo umuntu atabiha agaciro cyane. Niba tuvuge kuko barakubwira yuko niba arira mu mbehe agomba kurya yakarabye, agomba kuba yakarabye amazi meza, kandi wenda icyo gihe amazi ntibayakozwaga. Urebe ko muri iki gihe kwa muganga uko bagutegeka kunywa amazi ni litiro 2 ku munsi, ariko kera no mu Kinyarwanda cya kera uzabona abasaza badakozwa amazi. Bo wenda ubwo bari bafite ukundi amazi abagera mu mubiri, kuko burya niyo ufashe niyo ufashe ibigage biba birimo amazi, niyo ufashe wenda bitarimo alcohol nyinshi biba birimo amazi, n'ibiri ubwabyo biba birimo amazi. Ariko y'amazi tugotomera, y'amazi unywa kwa muganga bagutegetse, usanga Abanyarwanda batarabyitabiraga cyane, kuko iyo bavuze ngo kumunywesha amazi ni nko kumutuka nk'igitutsi. Noneho na ya mirire ubwo tugenda tuyivuga, na kwa kunena ni ibintu bigomba gushira, kubera ko iyo bakubwiye akamaro k'imbuto, bakakubwira akamaro k'imboga, bakakubwira ko wenda utagomba no kurya inyama zitukura ko zishobora kugutera indwara. Kuko ubu ngubu urabona yuko abo ba kera kutarya amavuta menshi byatumaga batagira bya obesite, cyangwa se batagira bya gute n'ibindi birwara. Wenda bashobora kuba batararwaraga na bya diabete byinshi, kubera ko ntabwo wenda ab'icyo gihe twamenye indwara barwaraga. Ibyo ni ubundi bushakashatsi, ariko byonyine kutaba ufite ya sukari wongeramo ni amahirwe. N'ibyo rero by'imyunyu bitera umuvuduko w'amaraso n'iki byose. Noneho rero wareba hari ubwo twari tugeze ku bijyanye n'iki, nuvuga ngo tuvuye ku by'inyama, inyama niba zikozwa. Noneho tugiye ku mbuto rero. Imbuto zo rwose ni iz'abagore n'abana. Wenda kugira ngo wumve ukuntu byabaga birimo n'urwenya, tuvuge imineke, nibyo birimo amasukari nabyo. Ubu ni ukuvuga n'ubwo wa wundi atabirya, ariko wenda hari ubwo byamurinda amasukari nanone. Ariko noneho kuko abagore n'abana wenda babikeneye cyane, babikeneye, icyo gihe biragira. Ariko kugira ngo wenda ufate nk'urugero, ubundi izo mbuto zari zihe,
ko inyinshi zazanywe n'abazungu nk'amacunga uvuze za amapapayi, ibyo byose byaje nyuma. Ariko wenda nguhaye urugero kugira ngo wumve ko bitari nyine mu mico kurya nk'izo mbuto. Hari umuzungu w'umubirigi witwa Kabutura, yitwaga Sandrara ariko bakamwita Kabutura, yari administrateur. Noneho agakunda kubona abanyarwanda bataramiye ibwami ku manywa bahirirwa nimugoroba. Noneho nawe kugira ngo amenye umuco wabo no kugira ngo haramenye uko azabategeka, uretse ko yabaga ashaka no kubaneka. Ari harababwira ati nkunda umuco nyarwanda ku buryo nshaka kuzajya nanjye nivuga, ati muzampimbira ikivugo. Noneho imbaga yari iteraniye yose iraturika iraseka, bati baguhimbira ikivugo kandi urya imineke. Ni kuvuga ko urya imineke ntabwo ari umugabo. Noneho havamo umugabo umwe w'umunyarwenya aravuga ati nzaguhimbira ikivugo. Amuhimbira ikivugo wageranya n'ikimpimbi. Impimbi ni iry'imineke ikayimara, yakivuga bagaseka, bose bagaturika bagaseka. Bati murebe warumira muneke ibyo dukora. Harimo ako kantu n'ubu ngubu urabona iyo bavuze imirima y'igikoni, urabona ntabwo bifata ubwo turaza kugenda tureba kubera iki ibi bintu bidafata. Kuki UNICEF noneho ubwo turagenda twinjira mu mirire mibi cyangwa myiza. Twabonye yuko wenda umwana wagiye mu by'amashuri agarutse iwabo hari ibyo atumvikanaho n'iwabo, kubera ko wa mukoroni wogeje mu bwonko amwigisha wenda isuku nta kibazo n'abanyarwanda barayigiraga, ariko amwigisha kurisha icyuma n'ikanya. Tugarutse muri bya bindi baryaga ubwo amasupu ni umufa ni ukugotomera waba ushyushye. Ubwo kugotomera niko bijyanye no kubira ibyuya no kwitsamura. Utwo tuntu twose ibyo ntibikorwa ku meza noneho ya kizungu. Ugomba kugira uburyo urya, ntabwo turi mibi, ntabwo wihanagura, ntabwo wipfuna. Ni ibintu ntabwo igufwa urifata ngo urishikuze, byose bigomba kugenda ku murongo. Noneho ubwo mu cyo gihe nyine bagendaga bavuga yuko abazungu mu kugenda bacamo ibintu bice, bamwe bagendaga babigisha imico yabo bakabita bayivuriwe, nkabize hariya mu ndatwa bakagira imyitwarire. Abazungu babaha amazu bakagira uburyo babakontorora, bakaza kureba niba mu gitondo barya umureti, bakarya imigati, iki byose. Noneho ndetse kugira ngo uzabone titre ya ivuriwe byagomba kwigwa, hakaba umugenzuzi ubihamya. Ingoma ya gikoroni yacitse hari babiri gusa, ni Bwanakweli n'undi musaza witwa Karekezi. Abo nibo bitaga ivuriwe, ngo nibo bashobora kujya mu mazungu. Noneho ubwo hajemo kugukontorora rwose no kureba niba uwo mwashakanye. Abantu bakontorolaga abantu kugeza naho bakontorora uwo ugomba gushaka. No kuvuga harimo ikintu kiremereye cyane cyo gushaka. Babakuyemo imyemerere ya yindi yemera Imana imwe rukumbi, ya mihango yose yo kubanwa guterekera ibi byose ngo ni by'amafuti. Noneho abami babyanze ba Musinga barabaca. Noneho ba Rudahigwa bo barabibatoza kugira ngo bazabe nk'abazungu. Uriya Rudahigwa urebye mu gihe yamaze imyaka 25 yigira batisimu, Karase yabifashe nk'umukoro, agenda amutoza imico ya kizungu rwose. Ku buryo yakinaga tenisi, yatwaraga imodoka, yatwaraga moto, yarazi guhigisha imbunda. Yari umuntu uri moderne ku buryo n'igihe Burayi nta kibazo yagize rwose, n'ibifaransa bivuga n'iki byose. Urumva rero icyo kintu. Ndetse buriya bavuga yuko n'igihe abatizwa agatanga u Rwanda ruha Kristo umwami, abiru bariho icyo gihe baravuze batararutanze birarangiye mu mureke. Burya ajya no gutanga yatanze
yarashwanye na bene wabo bose kubera ko byo ariko ni ibindi kuko yaje gukora amavugurura biriya byo gukuraho ibikingi biriya byo gukuraho ubuhake noneho abazungu babona akora amavugurura bashaka kuzamuteranya n'abanyarwanda bigatuma bamwangisha abatware bakomeye kuko abo yabaga anyaze ubwo babaga bagiye nk'ubyo wakwita muri opozisiyo ariko twigarukiye mu by'imirire noneho ubwo urumva hari ibyo tutavuze by'imvange iby'imvange ubwo ni ituri sinzi niba uzi umuntu witwa Bisangwa bya Rugombituri Bisangwa burya Bisangwa yari umujenerali ukomeye cyane mu ngangurarugo niwe wari umutware w'ingangurarugo ari umuntu wakuranye na Rudahigwa ari n'inshuti ye y'akadasohoka ariko burya ise ntabwo yari azwi ntawe n'umwana waje arererwa ibwami noneho bamutoza kunywa amata kugira gute biramunanira noneho bakamubaza icyo akunda akavuga ati ndashaka ituri ni imvange y'ibiryo byose bicucumye noneho icyo gihe bamwita Rugombituri rero Rugombituri ku izina ryafashe ariko urebe nk'uwo yaje kwa Rwogera sibyo Rwogera niwe se wande wa Rwabugiri noneho Rugombituri nta n'ikindi gisekuru kizwi ariko Bisangwa aba umujenerali ukomeye cyane uzi ko yapfiriye Ishangi yagiye kurwana n'Ababiligi ariho nyine ugenda ubona ko umuco nyarwanda wari utangiye kugenda ugira ibibazo nk'abo bantu bagiye kurwana n'abantu bafite imbunda kandi kwihisha wagiye ku rugamba byabaga ari igisebo noneho akaza bakamurasa imbona nkubone yagiye gutamika umwambi aho kugira ngo yihishe uzi ko Bisangwa aho kugira ngo bamurase nawe yabaye nk'uyahura nyine ubwo twagiye muri ibi nyine ariko ugasanga nk'ikintu cyo kurya nyine bazi ko ari ngombwa ntibabihe wenda agaciro cyane ariko kirazira kudasangira donc ubusambo ni ingeso mbi kuko imfura niyo mugira gute niyo musangira ntigucure wapfa ikakurerera donc icyo kintu kikaba kiraho niba umutunzi afite inka iyo zigiye gukamwa ba bantu bose babuze amata baba bari aho ku buryo aribo babanza guha umwana wavuga rero ko biriya byo kurwara za bwaki n'ibyo byose wenda byagiye biza ariko kera habagaho ikintu cy'ubufatanye ku buryo umwana yabaga ari nk'umwana w'umuryango ni nk'umwana wa community ni ukuvuga umwana ufite ibibazo by'imirire umutunzi uri hafi aho agomba kumurwanaho nibyo rero bwaki yabanje kujya yitwa irungu ubwo nuko umwana yabaga afite irungu nyine afite uko ameze ariko umuntu wese wifite icyo gihe cyabaga ari ikibazo cye akaba rero ubwo tugiye no mu ndangagaciro zijyanye n'imirire kubera ko uza gusanga ko no muri iki gihe cy'icyorezo cya covid wabonye uko abantu bose ndetse na leta y'u Rwanda yagize impungenge z'uko hari abantu bakwicwa n'inzara kubera icyo gihe nubwo itabasha wenda kubaha ibiribwa byinshi ariko ibyibanze bakabibona urumva rero ibyo bintu by'ubufatanye byo kurwanaho ni ikintu cyagiye gicika nyine kubera ubunyamaswa abantu bagiye batwigisha ariko ubundi biri mu ndangakamere nako mu muco wa kera noneho rero ugarutse kuri ibyo ese mu gihe cya kera n'icy'ubu noneho bimeze gute ubwo nibyo nagiye kubaza ese uyu munsi leta iracyatangaza imibare y'abana bagiye abantu yewe n'abakuru ngo harimo abarwara nyine bino by'imirire mibi byo kugira za obesite umubyibuho ukabije harimo ababura amaraso nabyo kubera imirire mibi ibi ko tukibibona yaba ari wa muco wo kunena
wadukuriyemo cyangwa bifite aho bihuriye n'ayo mateka nyine ibyo nibyo twanavugaga yuko niho kubumbura amatsiko kugira ngo abantu babitekerezeho kubera ko nta gaciro bigeze babiha, nta bushakashatsi bwinshi bukorwa, kuko urabona nka UNICEF ibyo igenda ibona baraza bagafata budget, sibyo, ndetse urabona no muri budget y'u Rwanda haba harimo ibintu byo kurwanya kugwingira, kuko iyo ugwingiye uba ugwingiye no mu mitekerereze. Ni ukuvuga ko ugize 30% z'abana bagwingiye, igihugu ntaho kijyana. Rwa Rwanda twifuza rwo muri 2025 nako muri 50 ntabwo urwo Rwanda twazarugeraho. Uvuze ngo ekonomi yanjye izaba ishingiye ku bumenyi cyangwa ku bwenge, byaba bidahura, ariko ugasanga ubu ngubu ari byo biza. Noneho bakabaza batese kuki ujya mu rugo wasangamo hari abana bagwingiye, tukabaha ibintu birimo donc babyita iki, inyongeramirire za sosoma, iki byose zirimo za vitamine. Noneho umugabo n'umugore aho kugira ngo bashimishwe nuko bafite ibyo baza guha uwo mwana kugira ngo azakire, kuko baba banamubwiye uko bazagenda babimugaburira, ugasanga babigurishije, babijyanye muri za Mitsingi no muri za Skol. None bakibaza ikibazo kiri. Ni ukuvuga ikibazo rero gikora ku muco. Iyo utagihereye mu mizi nyine ngo ukirandurire muri uwo muco, ntabwo ukimenya. Ni ukuvuga noneho ubwo nutangira kwiga no kwigisha, sibyo, bya bindi byitwa ko hagomba ubukangurambaga, ni ngombwa cyane ugakora ubukangurambaga ukabishyiramo bije, kuko nutabibigisha ngo babifate bazakomeza nyine baguseke, wowe bifatira ibyo biryo babigure, nibarangiza banywa kagwa banywe ikigage kandi ibyo kurya. Noneho rero turebe n'abanyarwanda ubwacu, wasanga nk'icyo kintu hari ikintu cyo kutarira mu ruhame. Ibyo urebye nabyo kiragenda gicika, ariko nugereranya n'abandi banyamahanga uzasanga ko yagiye muri supermarket ibyo uzagenda birira mu modoka cyangwa, ariko abanyarwanda usanga icyo kintu ari umuco mwiza wabo, barawutoye. Biragoye ngo uburere umuntu mu nzira ariko nk'umwana. Ariko noneho rero icyo nanone wagombye kumenya nuko ibyo by'imirire nabyo babijyamo babisuzuguye cyangwa se ntibabiha agaciro, ku buryo nk'ubu biragoye cyane kubona umuntu wagusobanurira, ese niba ugiye kurya urabanza salade, urabanza imbuto, urabanza iki, sibyo? Kuki iyo umuntu muri self service afata amashaza agashyiraho n'ibishyimbo, cyangwa se hakarya inkoko n'inyama z'inka, byose akabivangavanga, ubona ari ikintu cy'uruvangitirane. Bigomba kwigwa, kuko ubundi imirire, nibyo nakubwiye ko twebwe turimo kwirebera ibijyanye n'umuco, kuko ubundi imirire ni science, barabyiga, umuntu akaba yabona doctora muri nutrition rwose. Noneho hari abiga nyine ibijyanye n'umubiri, ibijyanye n'uko umubiri bawutunga, akaba abizi yanabikwigisha. Niyo mpamvu buriya ibyo bita centre nutritionnel haba harimo abantu b'abakangurambaga bazi akamaro k'imbuto, bazi akamaro k'imboga, bazi akamaro ko kuba barya ibinyabijumba, barya imiceri, barya iby'amafufu n'iki byose. Icyo gihe bigomba ubumenyi. Buriya rero kuba hari abagabo cyangwa se ingo zigira imirire mibi, erega buri umubiri ni imashini, ikomeye cyane, kuko yo iyo ikeneye igucira amarenga. Ubwo wenda turavuga uyifite. Noneho iyo igucira amarenga ntabwo igusaba ngo uyipakiremo ibyo ubonye byose, kuko burya imenye kujonjora
igafata ibyo ikeneye byaba ibyitwa ibyidakeneye ikabijugunya. Iyo ibijugunye rero nibyo bibiki, nibyo biba ibicece, nibyo biba ibinyenyanza, nibyo bizana kakada ka gikoroni, kuko burya ntibibwire ko aba ari ubuzima bwiza. Noneho rero nibyo tuvuga yuko nk'ubu nujya muri za perereza hariya muri za minisiteri y'imiryango n'iki byose, cyangwa se muri za minisiteri y'uburezi, bazakwereka kuko sinibuka imibare neza, ariko hariya muri za Gasabo biracika, kandi abantu bafite amafaranga, bafite n'ibiryo, kandi bahaha buri munsi. Ariko hari n'akarere nyirango kandi kaza nka Nyabihu, za mu turere dufite abana benshi babwingiye, ariko niko karere keza ibiribwa byinshi, ari imboga, ibirayi n'amata, ngira ngo arahari byinshi. Ukibaza ngo ni ikihe kibazo gihari? Ni ikihe kibazo gihari? Uko wabonye cya kindi twavugaga, sibyo? Nk'ubu ujya kumva ngo umukamo wabaye mwinshi ngo ku buryo amata bayamena. Kumena amata bundi cyaranaziraga, ariko ubwo kuba bamena amata kandi hari abantu bashobora kuba bayakeneye, ni wa muco wa kinyamaswa nyine waje, noneho bigatuma umuntu wa wundi wagomba kureba umwana urwaye bwaki ngo bamutabare, cyangwa se bayahe umuntu utifashije. Nk'uko urabona nka gahunda ya Perezida wa Repubulika yo gutanga ya Gira inka, ni ukugira ngo nibura abatifashije bazajye baticwa n'inzara, batarwara bwaki, batagwingira. Urumva rero noneho niba n'abifite batamenya uburyo barya, ngo amenye yuko agomba kurya imboga nyinshi, agomba kugabanya umunyu, agomba kugabanya amasukari, ya yandi bayita added sugar. Ibi byose ni ibintu abantu bagomba kumenya. Nkamwe b'abanyamakuru mugakora ikintu cy'ubukangurambaga cyane kugira ngo abantu bamenye kurya neza. Noneho tuvuge nujya muri za gahunda za leta, urabona nka bya bindi bavuga akarima k'igikoni karaka imboga, ariko ubu ngubu ubona ari ibintu bisa naho bigenda bikendera, kubera ko nyine hajemo akantu k'ubukangurambaga, ariko ntabwo barabigira ibyabo. Ni ukuvuga rero gahunda z'imirire tugomba kuzigira izacu, kubera ko abahanga baravuga bati nyereka hahandi ujugunya ibyo wariye, nzakubwira indwara urwaye. Kuko arebye pubele ibintu birimo, azahita amenya icyo urya, kuko ibyo turya nibyo bituroga, nibyo bituroga. Ni ukuvuga rero uriye neza, kurya neza ntabwo ari ugupakira, ntabwo ari ugupakira, cyangwa se kurya ngo ugwe ivutu. Buri uzi ko mu Kinyarwanda kera abantu baryaga kubera kuba intakabona, kandi inzara bari bayizi pe, inzara bari bayizi, ntabwo ari uzajya kubigisha. Ndumva na Perezida wa Repubulika rimwe yarigeze kubwira muri Rwanda Day i Chicago, abwira bari bateraniye aho, ati ntabwo wajya kwigisha ububi bw'inzara umuntu uyizi. Ati twaraburaye, twarabwiriwe, twarapfushije. Icyo gihe yanongeyeho ko imitima yacu niyo yasigaye ari mizima. Ni ukuvuga rero hari ibintu byiza bikaba noneho n'indangagaciro. Tuvuge iyo uvuze kumenya kwihangana, kumenya kwihangana, ese nk'ubu aba basore babohoye iki gihugu, iyo baba batihangana ngo ajye mu birunga wenda yigomwe kurya, akabonye agasangire n'undi, nta nubwo uru rugamba bari kurutsinda. Ariko urumva icyo kintu cyo kugira umuhate, byo kutagira irari, byo kutagira ubusambo, ni indangagaciro zigomba kuturanga. Ariko noneho tukamenya no gushungura mu muco wacu, ku buryo ibibi tugira gute, tubireka, tugakopera ibyiza, ndetse tukabishyira mu muco wacu, kuko burya umuco ntabwo ari ikintu
ntabwo ari ikintu uvuga ngo nararangije, ni uguhora ugira gute ubufumbira noneho niba twavuze tuti wenda abanyarwanda bihaga kunena, ubu ngubu ntabwo wajya kuvuga ntabwo wajya kwigisha abana. Dutekereza abantu bataryaga amafi ntabwo bari bayazi, ntabwo bari bayazi. Ubushize hari urwenya nabahaye aho Rudahigwa yagiye gusura Kayondo bari baramuciriye mu Bugesera, noneho Rudahigwa aramucyurira ko ntabwo bajyaga imbizi, hatese Kayondo usigaye urya ibijumba, kubera ko Kayondo nawe ataripfanaga, aramubwira ati numvise ko namwe musigaye murya amafi. Donc urumva, tekereza akamaro inyongeramubiri ziri mu mafi, ziri mu nkoko, ziri mu magi, ibyo abakera ntibabikozwe, sibyo? Ubu rero tugomba kugira gute kumenya iteka gushungura, tukareba ibidufitiye akamaro, tukabitora rwose, tukanabitoza abana.